ruto n'ubundi nyine rurababaje ariko aho dusize nta kibazo gihari. Turabizi kuko dukomeye uko rugamba yatangije tugomba kurusoza kandi turakomeye nta kibazo. Nzi kuko ibyo ari byo zose ibyo yatangije tugomba kugaragaza ku buryo turangiza ico cyo. Bahaye ikaze rero nshuti bakunzi mukurikira Ihoho TV muri iki gitondo. Aka kanya tuvugana turongeye turagarutse, hari byinshi tugiye kuganiraho by'umwihariko biri kubera mu burasirazuba bwa Kongo. Abarwanyi barwirwaneho bemeje ko bagiye gufatanya na M23. General de Brigade Charles Sematama uyoboye umutwe wa twirwaneho yatangaje ko agiye gufatanya na M23 guhirika ubutegetsi bwa Tshisekedi. Umutwe w'abarwanyi batwirwaneho ukorera mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo umaze gutangaza ko wifatanyije n'inyeshyamba za M23 n'ihuriro AFC mu kurwanya ubutegetsi bwa Kongo. Umuyobozi wabo mushya wamaze gushyirwaho bitwa General de Brigade Charles Sematama yabitangarije ijwi rya Amerika nyuma y'iminsi mike wasimbuye ku buyobozi Colonel Michel Rukunda aguye ku rugamba. N'ubwa mbere uyu mutwe utangaje ko ku mugaragaro ugiye kugaba ibitero ku gisirikare cya leta ya Kongo, ukabikora kandi ugamije kuyihirika. Mu minsi yashize wakunze kuvuga ko utarwana na leta ahubwo ko urinda abaturage b'abanyamurenge, cyangwa ugarwana n'ibitero by'indi mitwe y'abarwanyi leta yananiwe gukumira. General de Brigade Charles Sematama yabwiye ijwi rya Amerika ko nyuma y'urupfu rwari umuyobozi wabo Colonel Michel Rukunda batazakomeza kurebera, bityo bakaba bafashe umwanzuro wo kwifatanya n'abarwanyi cyangwa n'abarwanya ubutegetsi bwa Perezida Tshisekedi kugira ngo barengere abaturage. Ijwi rya Amerika ryagiranye ikiganiro n'umuyobozi mushya wasimbuye uwitabye Imana ariwe Colonel Michel Rukunda. Ico cyo tugakisiba kuko n'ubundi nyine twari dusanzwe dufatikanya, ndabizi neza ko bizagenda neza. Akiri ku buyobozi mwavugaga yuko mutagaye ibitero ku ngabo za leta cyangwa ngo mugire uwo mushoza w'intambara, ahubwo muhagarara mu birindiro byanyu mukirwanaho mu gihe mutewe. None muravuga yuko mugiye gufatanya kumugaragara n'umutwe wa M23, muravuga ko mugiye guhirika ubutegetsi buriho aho muri Kongo. Ni iki cyahindutse ku buryo noneho muhindura imvugo n'ingiro? Ubundi intambara tugize imyaka 7 turwana intambara abaturage begwanaho, ariko kuba bari bamaze ino minsi yose kwari kugira ngo bagerageje gutabaza amahanga, tugerageza kumvisa guverinoma ko yarinda abaturage bose kimwe n'abandi, ariko biguma kunanirana ku buryo izi zamayizuma zose zihuje umutwe wa FDLR zose na za Tabara bose barahura. Bamaze guhura batangira kugaba ibitero gusenyera abanyamurenge bakora mu gihugu, ariko twagerageje kuzereka amahanga araceceka ararebera. Itsembatsemba rirakomeza kugeza na muno munsi tuvuga. Ni ukuvuga ko kugeza igihe bagera igihe n'umuyobozi bakaba bamwishe. Ni ukuvuga ngo twebwe dutangaza kwihuza n'abandi kugira ngo tugire amahoro, tugire umutekano urambye, tubone umutekano urambye kuko guverinoma yananiwe kurinda abaturage, aho bihitamwo kubica kuko yoherezaga za mayimayi. None ubu nyine bariziye bonyine nibo batangiye kwica abaturage. Niyo mpamvu twihujije n'undi mutwe nawe ukomeje gukuraho ubutegetsi bubi kugira ngo twiyunge nabo kugira ngo tugarageze dukore ubutegetsi. Uyu ni umurongo mushya mufashe utarumenyerewe n'abarwanyi b'uwo mutwe cyangwa se nabo murwanira muri rusange. Urumva izi mpinduka ziri bwumvikane muri abo bose? Impinduka ngira ngo zihindutse gusa mu mvugo, ariko ubundi mu bikorwa
nta muturage n'umwe w'umunyamurenge utazi ko leta ari dutera. Ibitero byose tugwana, tugize iminsi tugwana, abanyamurenge bose barabibona, ni FARDC tugwana nayo. Ubwo rero tuvuze rero ngo dutangiye kwigwanya, n'ubundi ibihindutse gusa n'imvugo gusa mu kanwa ibyo tuvuga, ariko ubundi mu bikorwa bisanzwe twahoraga tugwana nayo. N'ubundi birazwi ko tugwana na leta, ntabwo ari gishasha ku baturage bacu, barabizi kuko duhora tugwana nayo, nta gikanganye kirimo. Hari ibivugwa ko mushobora kuba mwatangiye no kwigarurira utundi duce, ibyo byo ukuri kwabyo ni ukuhe? Nibyo kuri, Minembwe twarayifashe, uturere twose twaratuwa, FARDC yariri twabakuyemo. Ubu ngubu tukaba no munsi wa none twinjiye Mikenke. Ni ukuvuga ko tugomba gukomeza natwe kugira ngo aho umunyamurenge wese yaratuye tugomba kuhakoza ikirenge, ndetse tukenderera ubwo twiyunze n'abandi tugabohoza nyine Kongo yose, abantu bose baturage bose bakagira amahoro. Izo mbaraga zo kwigarurira uduce dushya murazikura he? Mwaba mwarinjije ingabo nshya? nkomeze mbahe ikaze mwebwe mudasiba gukurikira ibiganiro byacu by'Ihoho TV. Rero uyu muri kumva akaba ari umuyobozi mushya wa Twirwaneho, ababwira ko noneho ibyo barwaniraga cyahindutse, ahubwo bifatanyije na M23 kugira ngo babashe gukuraho ubutegetsi bita bubi bwa Perezida Antoine Felix Tshisekedi, ko batazihanganira ibyo ari gukora mu burasirazuba bwa Kongo. Akavuga ko bagomba kurwana paka kugera aho umunyamurenge wa nyuma yaratuye. Mukomeze mwiyumvire. Nizazindi twaduhorana kandi inguvu nizazindi, erega n'ubundi ukurikije ibitero byose bagiye batugabaho nta munsi badutsinze. Bahoraga badutera tukabasubiza inyuma, tukigwanaho, tukavuga ko tutagwanya guverinema nirinze abaturage, turashaka kurwana na guverinema, ahubwo niwo mubyeyi n'ugomba kurebera abaturage kabacungira umutekano. Ariko ubundi nta munsi baturushije imbaraga. N'ubundi nyine taho twakuye imbaraga nizazindi dusanganwe, nizo twiyemeje. Ijambo gusa ryo kuvuga ngo twiyemeze kuba twagwanya guverinema nico catumye duteza intambwe imbere. N'ubundi twarabarasaga tukageza mu defense yabo tukagaruka, ariko twiyemeza kuhabakura kuko bagize iminsi bakora ubwicanyi. Nabwira abanyamurenge bose usange ndetse n'abanyakongo baturanye, kubabwira ko twahaguruka twese, cyane abasura abanyamurenge bakaza bagatabara ubwoko bwabo, bakaza tukiyunga twese hamwe, tugashinga imbaraga hamwe. Uravuga ibyo kurwanya ubutegetsi buriho no kubukuraho mu gihe umuryango w'abibumbye urimo kuvuga kurambika intwaro hasi no kuyoboka inzira y'amahoro yo gukemura iki kibazo. Twebwe turi kwicwaga, twebwe turambika imbunda hasi nitumara batwice, twebwe turi kwicwa. Bagende babwira abandi wenda bafite ibyo bagwanirira, aho twe tugwanira kubaho, kandi twebwe aho kanama mpuzamahanga twagatakiye kuva kera ntaco kakoze. Muri make twebwe izo tibitureba, turareba gusa umutekano wacu nuko twica. Jenoside iri kutubaho baracecetse bararebera, ntacyo twabivugaho. Twe tugomba gukora akazi kacu kugira ngo tugare umutekano mu babyeyi bacu no mu bana bacu, kandi ugiye kirekire nizo dushaka gukora. General de Brigade Charles Sematama, umuyobozi mushya w'ingabo za Twirwaneho, reka ngushimire cyane umwanya uhaye radiyo Ijwi ry'Amerika. Urakoze.